isituwe n'abaturage miliyari zirindwi na miliyoni magana inani nk'uko imibare y'urubuga Worldometers ya 2020 ibigaragaza. Muri aba baturage, abasaga miliyari ebyiri na miliyoni ijana na mirongo itandatu n'umunani bangana na mirongo itatu na rimwe n'ibice mirongo ine na bine ku ijana by'abatuye isi ni abizera Kristo, aribo bitwa Abakristo, ari nayo myizerere irimo abantu benshi mu isi kugeza ubu. Abandi miliyari imwe na miliyoni magana atanu mirongo icyenda n'icyenda bangana na mirongo itatu na gatatu n'ibice bibiri by'abatuye isi ni abo mu idini ya Isilamu. Undi mubare munini nanone w'abangana na miliyari imwe na miliyoni ijana na mirongo icyenda n'eshatu bangana na cumi na gatanu n'ibice bitandatu ku ijana, ubushakashatsi bugaragaza ko nta dini bagira cyangwa ko badashishikajwe n'ibyo kwemera, abo twakwita mu rurimi rw'icyongereza secular, non-religious, agnostic cyangwa abateyisti. Nubwo bitwa gutya, bafite idini rimwe cyangwa imyizerere runaka nabo biyumvamo uko byagenda kose. Abandi miliyari imwe na miliyoni ijana na mirongo itandatu n'imwe bangana na cumi na gatanu n'ibice bibiri by'abatuye isi ni abantu bazwiho cyane gusenga ibyaremwe, bavuga yuko Imana iba mu byaremwe nko mu muntu, mu nka cyangwa se ikindi kinyabuzima icyo ari cyo cyose. Aba ni abo mu idini y'Abahindu biganje cyane mu gihugu cy'Ubuhinde, Nepal, Bangladesh, Indonesia, Pakistan, Sri Lanka, Malaysia, Singapore, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Myanmar, Thailand, Ubwongereza, Canada, Afurika y'Epfo, ibirwa bya Maurice ndetse n'ibirwa byo mu nyanja ya Karayipi. Abandi miliyoni magana atanu n'esheshatu zingana na gatandatu n'ibice bitandatu ku ijana by'abatuye isi ni abo mu idini ya Buddha biganje cyane mu Bushinwa, Ubuyapani, Taiwan, Macau, Korea y'Amajyaruguru, Nepal, Vietnam, Singapore, Hong Kong, Korea y'Amajyepfo, Mongolia, Sri Lanka, Myanmar, Bhutan, Cambodia ndetse n'ahandi. Undi mubare munini ungana na miliyoni magana atatu mirongo icyenda n'enye bingana na gatanu ku ijana by'abatuye isi ni Abashinwa, nabo bagendera ku migenzo y'abakurambere babo. Andi madini nayo asigaye agabana indi mibare isigaye. Uku niko imyizerere muri rusange ihagaze ku isi. Ubukristo niyo myizerere izwi cyane mu isi biturutse ku mbaraga abakristo bo ubwabo bakoresheje bamamaza inkuru nziza ya Yesu umwami wabo nk'uko yasize bibategetse. Wanabishimangira ku kuba ibihugu bikomeye kandi byateye imbere byo ku isi byaje no gukoroniza ibindi byo ku mugabane w'i Burayi ari ibihugu bifite ukwizera kwitwa kwa gikristo. Gusa igitangaje, muri aya madini ya gikristo usangamo guhabana gukabije mu myizerere, gushimangirwa n'ubwinshi bw'amadini ya gikristo, aho kugeza ubu habarurwa amadini ya gikristo asaga ibihumbi mirongo itatu nk'uko urubuga rwitwa evolution agakoni outreach akadomo biomedical center akadomo com rubigaragaza. Ikindi gitangaje kandi ni uko abakristo nubwo bavuga ko bizera kristo kandi bakayoborwa n'igitabo kimwe gusa ari cyo bibiliya, bahabanye cyane mu myizere mu buryo budasanzwe, ku buryo bo ubwabo bagera n'aho bangana urunuka. Muri aya madini ya gikristo abenshi muri bo ni abayoboke b'idini gatulika ry'i Roma, aho bangana na miliyari imwe na miliyoni magana atatu na makumyabiri n'icyenda muri miliyari ebyiri n'igice kimwe by'abakristo bose bo ku isi. Abandi bakristo barenga miliyoni magana cyenda bagabanyijwe mu madini yitwa amadini y'abaporotesitanti cyangwa bahakanye inyigisho za kiliziya gatulika. Miliyoni magana abiri mirongo inani n'ebyiri bari mu idini ry'abaorthodoxi cyangwa episkopari, baherereye cyane mu Burusiya ndetse no mu bice byahuranye Uburayi na Aziya. Abandi nabo babarizwa mu matorero yitwa y'umwuka cyangwa ya gipantekote, benshi banita y'inzaduka agenda anavuka umunsi ku munsi. Aya madini arahabanye cyane ku buryo bamwe banga abandi bigeza n'aho bifuza ko babamarira ku icumu. Urugero ni urw'akarengane kiliziya gatulika yakoreye abakristo bandi b'abaporotesitanti mu myaka igera mu gihumbi na magana abiri mirongo itandatu kaje no guhitana abakristo miliyoni mirongo itandatu n'umunani zose. Uyu munsi wa none kandi hari ikintu gikomeye gishyira itandukane mu migabane y'abakristo ndetse kigashyira amadini ya gikristo mu matsinda abiri atandukanye, ndetse kurusha uko itsinda risigaye ritandukanye n'abayisilamu cyangwa ababudisiti. Idini ya Isilamu yo yavutse mu kinyejana cya karindwi, ifite byinshi isangiye n'imyizerere ya gikristo, cyane ko inyandiko nk'igitabo cyanditswe na Dr. Roberto Rivera wahoze mu itsinda ry'ubwiru ry'abajezuwite kigaragaza ko Quran, igitabo gitagatifu cya Isilamu, cyanditswe hashingiwe kuri Bibiliya ubwayo. Abakristo n'abayisilamu bose bemera ko hazabaho urubanza ku mperuka y'isi, bizera ko hariho ijuru, ukuzimu, roho mutagatifu, abamarayika, ndetse bose bakemera ko ku iherezo hazabaho umuzuko. Muri rusange nubwo mu isi hari amadini menshi ndetse n'imyizerere myinshi, ariko yose agabanijwe mu matsinda abiri dushingiye kuri Bibiliya: idini y'ukuri ndetse n'idini y'ikinyoma, irembo ryagutse cyangwa irembo rigari. Ikintu gikomeye kandi gitandukanya amadini yo mu isi
n'iminsi asengaho ndetse n'uburyo yishikamyeho. Nivuga ibi ushobora kumva ko byoroshye, ariko ibitabo byinshi byerekana ko politiki zose zo mu isi nubwo bakumva bihabanye ariko zigenereye gushyiraho umunsi umwe ku isi w'ikiruhuko uhuriweho n'amadini yose. Uyu munsi wa none igice kimwe cy'idini rya Gikristo ryose gisenga ku munsi wa karindwi, ari nawo abenshi bita ku wa gatandatu cyangwa Saturday mu Cyongereza cyangwa Samedi mu Gifaransa. Ibi nabyo bishobora kuba bigutangaje. Nureba karindari zose mpuzamahanga zaba izituriwe Papa Gregoire wa munani zatangiye mu 1582 cyangwa izitiriwe Juliye zabayeho mbere y'uwo mwaka, zose zerekana ko Saturday ari wo munsi wa karindwi w'icyumweru. Reka ngo urundi rugero. Nureba kuri kalendari yawe urasanga umunsi utangira icyumweru ari Sunday. Gusa ikindi gitangaje nuko nuba ruko wamenyereye uri buhere kuri Monday maze ukagera kuri Saturday iminsi irindwi y'icyumweru itaruzura kuko wabaze nabi, maze bigasoza ugarutse mbere ya Monday ariho Sunday kugira ngo iminsi irindwi yuzure. Aba basenga kuri uyu munsi wa karindwi cyangwa Saturday bitwa abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Aba batandukanye cyane n'idini y'Abayahudi nayo yizihiza uyu munsi kuko yitemera na gato ko Yesu Kristo ari we Mesiya wahanuwe, ndetse kuri bo iri zina ni igitutsi. Abadivantisite bo batagatifuza uyu munsi ariko bakizera ko Yesu Kristo ari we Mesiya wahanuwe mu bitabo bitagatifu. Abadivantisti uyu munsi wa none, urubuga rwa Wikipedia rugaragaza ko ababatijwe muri itorero ari 20,000,000, mu gihe abandi 5,000,000 bizera nk'uko abadivantisti bizera ariko batarafata icyemezo cyo kubatizwa muri iri torero. Ukurikije uko abagatulika bo ubwabo babyivugira ndetse n'ibitabo by'iri torero bigaragaza, nuko kugeza ubu iri torero ry'abadivantisti ariyo ryafatwa nk'abahakanyi cyangwa abaprotestanti nyakuri ukurikije imyizerere yabo, kuko inkingi abaprotestanti bashingiragaho kwizera kwabo mu kinyejana cya 16 zose uko zakabaye uzibona muri iri torero ry'abadivantisti. Abanditsi b'urubuga rwa interineti rwa Kiliziya Gatulika arirwo www.immaculatahat.com/maryonline mu mwaka wa 2003 mu kwezi k'Ukuboza banditse kuri uru rubuga amagambo akurikira. Ikibazo cyashyizwe ahagaragara na Roma mu myaka 100 ishize kiracyari kimwe. Ibintu ni bibiri, Kiliziya Gatulika niyo iri mu kuri cyangwa se abadivantisti umunsi wa karindwi nibo bari mu kuri. Nta kundi guhitamo gushobora kubaho. Iyo umuntu akoze ayandi mahitamo atari ukuba umudivantisti, ihame ryo kwishingikiriza ku byanditswe byera byonyine sola scriptura riba ritaye agaciro, kandi inkingi ubuprotestanti bwose bushingiyeho ibiguye hasi. Ikindi kinyamakuru cya Kiliziya Gatulika cyitwa Saint Catherine Catholic Church Sentinel cyo ku itariki ya 21 Gicurasi 1995 ku ngingo yacyo yitwa ipaji y'umupastoro Pastor's Page banditsemo amagambo nabo bati: abantu bose batekereza ko ibyanditswe byera ari byo bigomba kuyobora abantu byonyine bari bakwiriye kuba abadivantisti umunsi wa karindwi maze bakeza isabato. Abadivantisti bizera ko ari ryo toro ryasigaye mu isi ryitonda amategeko y'Imana kandi rikagira inyandiko zikubiyemo ikarita yerekana ibyapa mu rugendo zitwa umwuka w'ubuhanuzi, ngo zikaba zitavuguruza cyangwa ngo zinyuranye na Bibiliya, ahubwo zitanga ubusobanuro bwayo bwimbitse. Abadivantisti kandi bizera ko ari bo bahawe ubutumwa buheruka cyangwa umuburo wa nyuma ugomba guhabwa abatuye isi mbere y'uko Yesu agaruka, byose bikubiye mu butumwa bw'abamarayika batatu buboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe umutwe wa 14 umurongo wa 6 kugeza kwa 13. Bazwiho kuba ari bo babasha gutanga ubusobanuro bunyomoye bw'ibitabo bibiri byo muri Bibiliya bifatwa nk'amayobera, ari byo igitabo cyanditswe na Daniyeli ndetse n'Ibyahishuwe cyanditswe na Yohani intumwa ari ku kirwa cya Patmos. Kumva ko bafite inshingano yo kuburira isi byatumye ibitabo byitwa umwuka w'ubuhanuzi bikwirakwira ku muvuduko wo hejuru ku isi, harimo icyitwa intambara ikomeye iri hagati ya Kristo na Satani, kizwi cyane nk'intambara ikomeye, kirimo amateka atangira ku irimbuka rya Yeruzalemu muri 70 nyuma ya Kristo kugeza ku isi nshya ubwo itorero ngo rizaba rigeze mu bwami bw'Imana. Hari kandi n'igitabo cyitwa Step to Christ cyangwa kugana Yesu cyahinduwe mu ndimi zirenga 140 zose. Ibi bituma iri torero riba mu y'imbere agenda agwiza abayoboke bavuye mu yandi madini ku bwinshi. Ibi wanabisanga ku rubuga rwa Wikipedia. Uru rubuga kandi rwerekana ko iyindi nyigisho itandukanye iri torero n'ayandi ari uko rivuga ko iyo umuntu apfuye aba apfuye koko, birangiye kugeza ubwo Yesu azaza aho kuba yitabye Imana cyangwa agiye muri purigatori nk'uko abandi babyizera. Rizwi mu gushimangira inyigisho zishishikariza abantu gutunga amagara mazima n'ubuvuzi bushingiye ku bimera no kwirinda.
Inyigisho nyinshi zibanda ku rubanza, ukutibeshya kwa Bibiliya, infallibility of the Bible, no kuba buri wese afite umudendezo w'umutimanama. Abadivantiste kandi bavuga ko intandaro yo kurimbuka ku isi cyangwa kugaruka kwa Yesu bizaba gusimbuza isabato y'Imana umunsi wa mbere w'icyumweru, maze iki gikorwa kikazahatirwa abantu bose bituye Yesu akagaruka ku isi aje gutabara ubwoko bwe. Irindi tsinda kandi rinini cyane ugeranije n'aka gatsinda gato k'abadivantiste rigizwe n'ayandi madini yose asigaye risenga ku munsi umenyerewe nko ku cyumweru, ariko ubundi ukaba ari umunsi wa mbere. Niba ujya mu misa uri umugaturika cyangwa warigeze kujyayo, uribuka amagambo Padiri adasiba kuvuga ati: none duteranye ku munsi w'intangiriro y'icyumweru twibuka urupfu n'izuka bya Nyagasani Yezu. Aya magambo usanzwe yumva kandi urabyumva koko ko ari intangiriro y'icyumweru. Wanabisoma muri Bibiliya yitwa Ijambo ry'Imana, ifatwa nka Bibiliya mpuzamadini irimo Ikinyarwanda cy'iki gihe mu Ivanjiri yayo ya Matayo umutwe wa 28 umurongo wa mbere. Kuzuka kwa Yezu isabato ishize ku cyumweru ari wo munsi wa mbere, Mariya w'i Magadara na Mariya wundi baza mu museke kureba imva. Iyi minsi uko ari ibiri itandukanye, niko itandukanyije byiha bya matsinda yombi. Mbese ni iki igitabo aya matsinda yombi agendera hari icyo Bibiliya kivuga kuri iyi minsi yombi? Mbese byashoboka ko abantu miliyari ebyiri zirenga z'abakristo zaba ziri mu murongo utari wo, maze agatsinda gatoya kakaba ariko kavuga ukuri? Ese ubundi kubahiriza isabato umunsi bigaragara ko usa n'iyindi byo bivuze iki? Umuntu se atagize umunsi ahitamo mu minsi irindwi y'icyumweru nk'uko bamwe babigenza maze agahinduranya iminsi, hari icyo byaba bitwaye? Ubundi se mu ntangiriro ubwo Yezu yari ari ku isi yubahirizaga uwuhe munsi? Ni iki yategetse abantu? Ni gute abantu batangiye gusenga ku cyumweru? Amaherezo azaba ayahe? Kugira ngo tumenye nyirabayazana w'ibi, biradusaba gusubira mu mateka y'Yesu ubwayo. Isabato umunsi wa karindwi si iy'Abayuda nk'uko bamwe babizi, kuko yatanzwe bwa mbere muri Edeni ihabwa abakurambere bacu Adamu na Eva, kandi nta bwoko na bumwe bagiraga. Ntibari Abayahudi, ntibari Abaromani, Abagiriki, Abafaransa, Abadage, Abongereza cyangwa abandi bantu, kuko nta gihugu na kimwe cyangwa ubwoko bwabaga mu isi, ahubwo bari abantu kandi bambaye ubwiza bw'Imana nk'uko Bibiliya ibivuga. Mu gitabo cy'Intangira umutwe wa kabiri niho tubona bwa mbere isabato. Ijuru n'isi n'ibinwa byinshi byose birangira kuremwa ku munsi wa karindwi. Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza, kuko ari Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Ibi wabisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Isabato nk'umunsi wa karindwi cyangwa Saturday wakomeje kubahirizwa mu binyejana byose. Bibiliya ivuga ko icyo gihe haje idini yo gusenga ibigirwamana mu isi, ibyo bigirwamana bikaba byari ibiva byo mu isanzure, ari byo izuba ryafatwaga nka Bayali kandi ryafatwaga nk'umwami w'ikirere, Ashitoreta cyangwa Ashera, imana y'ingore yashushanywaga n'ukwezi, igafatwa nk'umugabekazi n'umwamikazi w'ikirere icyarimwe, ndetse na Tamuzi byavugaga ko ari umwana w'imana nkuru zuba yabyaranye n'ukwezi, ari byo Bali na Ashera, akavuga tariki ya 25 Ukuboza, umunsi wizihizwaga cyane muri iyi misengere. Iri yobokamana ryabaye gikwira mu isi yose, izi mana uko ari eshatu zigenda zihabwa amazina atandukanye bitewe n'ururimi rw'igihugu. Muri Egypte, imana zuba ariyo Bali yaje kwitwa Seti, ingore ariyo kwezi yitwa Isis, ndetse umwana wayo yitwa Horus. Mwakunze kubona izi mana zishushanywa n'umugabo uri kumwe n'umugore we uteruye akana, inshuro nyinshi bafite uruziga rw'urumuri cyangwa igice cy'ukwezi kigose umutwe wabo. Uku gusenga ibigirwamana kwari kuriho muri iyi si y'icyo gihe byatumye Imana itoranya Aburahamu nk'umuntu wari indahemuka, maze imusaba kuva aho yari atuye basengaga izo mana muri Uri y'Abakarudayi. Wabisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 12 umurongo wa mbere. Nyuma yo kutizera no kunanirwa kurinda igitambo cy'Imana, Imana yamubwiye ko urubyaro rwe ruzaba abasuhuke mu gihugu cy'amahanga imyaka 400. Ibi byaje gusohora igihe amapfa yateraga mu isi, maze abuzukuruza be aribo bahungu ba Yakobo, umwana wa Isaka, Isaka wa Aburahamu, bajyaga muri Egypte cyangwa mu Misiri basangayo murumuna wabo Yozefu bari barahagurishije icyo gihe yari uwa kabiri kuri Farawo, maze ababwira kuzana ise n'umuryango wose batura i Gosheni mu burasirazuba bwa Misiri. Haje kwima umwami Farawo utaramenye Yozefu, maze abagirira uburetwa karahava. Nyuma y'imyaka 430 bari muri iki gihugu,
baje kukivamo Imana ikoresheje Musa na Aroni. Maze nyuma y'imyaka 40 mu butayu, Imana ibasubiza cya gihugu Aburahamu yahozemo. Ubwo bari bari mu butayu ku musozi wa Sinai cyangwa Horebu, Imana yahamagaye Musa maze mu bisate bibiri byandikishijweho urutoki rw'Imana ubwayo nk'ikimenyetso cy'uko ibyanditswe kuri ibyo bisate bibiri by'amategeko bidahinduka. Ikintu gitangaje cyane ni uko muri ayo mategeko yaragabanyijemo ibice bibiri, ari byo bisate bibiri by'amabuye nyine, ane ya mbere yagenda gukumuna akwiriye kwitwara ku Mana, ikindi gisate kikaba hatandatu ajyanye n'uko umuntu akwiriye kubana na mugenzi we. Byose mu ncama kivuga ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Iyi ncama nayo yari ikubiye mu yindi yitwa urukundo. Rimwe gusa muri aya mategeko byasabaga abantu kwibuka gukora ikintu runaka. Birumvikana ko iki kintu basabwaga kwibuka kuva na kera cyari kiriho. Iryo ni itegeko rya kane muri yo ryasabaga kwibuka kweza umunsi wa Sabato wa wundi watangiriye muri Edeni. Iki gihe Abisiraheli bari ubwoko bw'Imana kandi bagombaga kubwiriza ubutumwa mu isi yose bakamenyekanisha iyi Imana ariyo Yehova. Uko ubwami bwagiye busimburana gutegeka isi, niko ibintu byagendaga bihindura isura, hakaza abantu bashya ariko imihango yo ntihinduke. Kuva isi yabaho yagize amama ane yayitegetse yose mu buryo busesuye. Ubwami bwabaga butegetse isi icyo gihe bwaharaniraga ko ibihugu byose byo mu isi bigira imico isa nk'iyabwo, ibirango byabwo bigakwira hose ndetse na za mana zikubahirizwa hose. Kuva muri 612 mbere ya Kristo kugeza muri 539 nanone mbere ya Kristo, ubwo babaraga basubira inyuma, iki gihe ubwami bwa Babiloni nibwo bwari butegetse isi. Ni ubwami bwaranzwe no gukungahara cyane by'umwihariko ku mabuye y'agaciro ya zahabu. Umwami uzwi kurenza abandi wabutegetse yitwa Nebukadinezari. Iyo ni we muri bibiri uvuga ko yataye Saduraka, Meshaki na Bedenego mu itanura ry'umuriro bazira ko bataramije Imana ye ariko ntibashya. Ubu bwami bwa Babiloni bwakuweho muri 539 ku ngoma y'umwami Belushazari, bwa wundi wabonye intoki zandika ku rusika ngo wapimwe mu bipimo usanga udashyitse. Umwami w'abami Kuro wari uyoboye Abamedi n'Abaperise niwe wahanguye ubu bwami, maze nawe yimika ubwami bw'Abamedi n'Abaperise bugereranywa n'ubwami bw'ifeza cyangwa ubwami bw'idubu muri Bibiliya. Umwami wundi wamenyekanye muri ubu bwami ni umwami w'abami Asuerus, wa wundi warongoye umwami kazi Esiteri wari wararezwe na Moridekayi. Ubu bwami nanone bwaje guhangurwa n'ubwami bw'Abagereki bwari buyobowe na Alexandre Mukuru cyangwa Alexandre le Grand mu mwaka wa 331 mbere ya Kristo. Ubu bwami bwaje kumenyekana cyane ku nyigisho zabukomotsemo z'imitekerereze ihanitse yahinduye isi ku buryo bugaragara, ndetse izi nyigisho zikaba zinagikoreshwa mu gihe cya none. Bamwe mu babyaye izi nyigisho aribo twita abafilozofe harimo Pythagore, Plato, Aristote, Socrate, Thales ndetse n'abandi benshi. Nyuma yo kwigarura isi akoresheje ingabo zari zifite umuhate udasanzwe, Alexandre le Grand yaje gupfa bivuga ko yahitanywe n'inzoga, maze ubwami bwe bwigabanyamo amamane yigabanyije mu merekezo atandukanye, maze ayoborwa n'abagaba b'ingabo ze aribo Cassandre wafashe Ubugiriki, Ptolemy wafashe muri Egypte ndetse n'igice cya Palestine y'Amajyepfo, Lysimachus wafashe mu burasirazuba bwo hagati cyangwa muri Aziya nto, ndetse na Seleucus nawe wafashe Uburusiya na Mesopotamia. Nyuma y'imyaka 20 gusa muri aba bagaba b'ingabo nabo haje kubaho intambara, maze Lysimachus atsinda Cassandre yigarurira Ubugiriki abufatanye na Aziya nto. Seleucus nawe atera Lysimachus aramwica, maze Ubugiriki na Aziya nto abifatanya n'Uburusiya na Mesopotamia. Amama asigara ari abiri gusa. Ubwami bw'Amajyaruguru cyangwa Ikasikazi bwategekwaga na Seleucus, ndetse n'ubwami bw'Amajyepfo muri Egypte na Palestina bwategekwaga na Ptolemy. Tariki ya 22 Kamena mu mwaka wa 168 mbere ya Yesu, Ipidina ho mu Bugereki, Abaromani batsinze Abagereki mu rugamba rukomeye maze bigarurira ubwami bwabo. Icyo gihe bahita bashinga ubwami bukomeye bw'Abaroma bwategekesheje amahanga yose inkoni y'icyuma, imyaka 644 mbere y'uko buhindura imisusire, kandi nta bundi burabusimbura mu kuyobora isi kugeza uyu munsi wa none. Ubu bwami bw'Abaroma nibwo bwabayemo amateka akomeye cyane, bwashyizeho uburyo bw'umusoro mu isi yose, ndetse na Lewi Matayo yari umukoresha w'ikoro cyangwa umusoresha w'Abaroma, na Zakayo wa wundi wari umugufi cyane buri igiti ngo arebe Yezu, bose bazwi mu ivanjiri. Yezu kandi yavutse ari ku ngoma y'Abaroma, abari nabo bamwica, atanzwe n'Abayuda yavukagamo.
Abaroma bari bafite iyobokamana ryihariye cyane kandi ritandukanye n'iry'Abayuda ryari rishingiye ku nyandiko z'abahanuzi. Za mana twabonye mbere i Roma naho zari zarahageze ndetse zihashinga imizi cyane. Ya mana zuba, Set, Mithra cyangwa Bari, i Roma bayitaga Jupiter, Abagiriki bo bakayita Zeus. Yari imana nkuru, umwami w'ikirere, inkuba n'imirabyo, yasengwaga buri wa mbere ariwo munsi wayo w'izuba cyangwa Sunday mu Cyongereza. Bagiraga kandi imana ngore ariyo Juno cyangwa Hera mu Rugiriki, yafatwaga nk'umwamikazi w'imana. Iyi Juno ngo yari umugore wa Jupiter, imana zuba, akaba namushikiwe icyarimwe. Bagiraga kandi Minerva, imana y'ubuhanga, Neptune cyangwa Poseidon, imana y'amazi meza n'ay'inyanja, imitingito y'isi, inkuba n'imiyaga, hurricanes ndetse n'amafarasi. Bagiraga kandi Venus cyangwa Aphrodite, nayo yari imana ngore yafatwaga nka nyina w'Abaromani. Aphrodite yari imana ngo yatangaga urukundo, uburanga, uburumbuke, kwifuza ndetse no kwera. Habaga imana yitwaga Mars cyangwa Ares mu Rugiriki, imana yatangaga amahirwe mu ntambara kandi ikanarinda ibihingwa. Habaga imana yitwa Apollo, ikaba imana y'umuziki, gukira indwara, imana y'urumuri n'ukuri. Umwami w'abami Constantine Augusto yavugaga ko imana Apollo yabaga inagoswe n'uruziga rw'umucyo ku mutwe, ngo yakundaga kumuha amabonekerwa kandi yari inkingi ya mwamba mu bwami bwe. Habaga imana ngore kandi Diane cyangwa Artemis, Diana ngo yari imana y'abahigi, ikaba n'umugabekazi w'ikirere ariwo mana kwezi kandi igatanga urubyaro. Iyi Diana abagore barayihimbazaga cyane. Diana kandi yafatwaga nk'imana irengera aboroheje nk'abakene n'abacakara, ikanatazirwa umubyeyi w'abakene. Iyi mana mu kwezi kwa munani niho bakundaga kwizihiriza ibirori kandi abagore n'abagabo babaga babukereye muri byo. Habaga Vulcan cyangwa Hephaestus mu Rugiriki, imana y'umuriro, ibirunga, ibyuma, imana y'abacuzi ndetse n'abakora intwaro. Vesta cyangwa Hestia yari imana y'ingore y'isi, imana y'ingo ndetse n'ubuzima bwo mu rugo. Mercure cyangwa Hermes mu Rugiriki yari imana itanga inyungu, imana y'abacuruzi, imana y'ubutyoza cyangwa Eloquence, imana y'itumanaho, ingendo, imana yo kubeshya ndetse n'abajura. Bagiraga kandi Ceres cyangwa Demeter mu Rugiriki, imana ngore y'ubuhinzi, imyaka, abagore, imana y'ububyeyi ndetse n'ubukwe. Izi mana zose uyu munsi amashusho yazo n'ingoro zazo wazisanga i Vatican no muri za kiliziya zikomeye mu Burayi. Nawe ugiye kuri Google cyangwa YouTube ugasaba amashusho ya Vatican cyangwa izindi kiliziya zikomeye nka Notre Dame yo mu Bufaransa, izi mana zose wabasha kuzibona. Kubwira iyobokamana ripfuye, Abaroma kimwe n'abandi banyamahanga bafatwaga nk'abanduye n'Abayahudi. Iki gihe Abayahudi bose na Yezu ubwe ndetse n'intumwa ze basengaga Imana ku munsi wa karindwi ariwo Sabato. Wabisanga mu Ivanjili yanditswe na Luka umutwe wa 4 umurongo wa 16, aho bavuga ko Yesu yinjiye mu isinagogi ku munsi w'Isabato nk'uko yari asanzwe amenyereye. Yezu amaze kujya mu ijuru, intumwa ze zasigaye zibwiriza inkuru nziza ari nako zirenganywa n'Abayuda banze kwemera ko Yezu ari Mesiya, maze bituma zihungira hose ari nako zigenda zikwirakwiza iyi nkuru nziza. Izi ntumwa kandi n'abandi bose baziyobotse, Bibiliya yose igaragaza yuko zaruhukaga ku munsi w'Isabato. Pawulo yageze i Atene mu Bugereki, ahasanga za mana zose twavuze haruguru. Ariko Abagiriki bizeraga ko hejuru y'izo mana zose byanze bikunze hari imana iziruta zose yaremye byose, nicyo cyatumye bayubakira igicaniro maze bacyandikaho ngo iki ni icy'Imana itamenywa cyangwa Imana itazwi. Pawulo agezeyo yababwiye ko iyo batazi ari yaje kubabwira, kandi itameze nk'ifeza cyangwa izahabu, amashusho abajwe mu mabuye cyangwa ibumba nk'imana zabo bari bamenyereye, maze benshi barayizera. Wabisanga mu Byakozwe n'Intumwa umutwe wa 17. Ubukristo bwacukuriye hose. Nubwo abakristo bicwaga umusubirizo ntibigeze bacogora, ubukristo bwaramenenganye bugera n'i Roma mu murwa mukuru w'isi, ku ntebe y'izindi mana zitari Yehova Umuremyi, ndetse no mu rugo rw'umwami w'abami ubwe wafatwaga nk'imana icyo gihe. Umwami w'abami w'Abaroma icyo gihe yari afite titre yitwa Pontifex Maximus cyangwa iteme rikomeye rigeza abantu ku mana, kandi bikanizerwa ko nta wabasha kuronka umukiro aramusata muyobotse. Ibi
byatangiriye ku mwami w'abami Jules César ari nawe abami bose b'Abaroma bakuyeho izina rya César cyangwa Caesar. Jules César yashyizwe mu rwego rwa Pontifex Maximus nawe abikuye ku mwami wo mu gace ka Perugamo wari ufitira izina mu mwaka wa 63 mbere ya Yezu. Hanyuma agirwa umutegetsi w'ikirenga wa leta ya Roma. Abonye ko bidahagije haje gutangazwa ko Jules César ari imana. Jupiter yigize umuntu ku itariki nanone ya 25 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 48 mbere ya Yezu mu rusengero rw'ikigirwamana cya Jupiter muri Alexandria. Uyu munsi wari umunsi w'impuriranye ry'ibirori by'imana zitandukanye by'umwihariko ivuka ry'imana nyenyeri Horus cyangwa Tamuzi, Apollo, ibirori bya Saturnalia no kwigira umuntu kw'imana Jupiter, kandi ibi birori biracyakorwa n'uyu munsi. Aya mateka wayasanga muri Encyclopedia Britannica. Nta handi hantu hari umwuka utaberanye n'ubukristo kurusha i Roma mu murwa mukuru ibwami. Umwami w'abami Nero wari ku ngoma icyo gihe byagaragaraga ko yari yarahanaguye mu mutima we udusigisigi tw'ishusho y'Imana ndetse n'ubumuntu ku buryo yasaga na Satani ubwe. Abafasha be n'ibyegera bye muri rusange bari bafite imico nk'iye mu burakari bukaze, agasuzuguro no gukora ibibi bikabije. Uko byagaragariraga abantu bose ntibyari gushoboka ko ubukristo buhabwa umwanya mu rugo no mu ngoro y'umwami Nero. Nyamara muri iki gihe nk'uko n'ikindi gihe cyinshi byari byaragenze, ukuri kwavugwaga n'intumwa kwagaragaje ko intwaro zarwanishaga imbere y'Imana zagiraga imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Ndetse no mu rugo rwa Nero amakamba y'umusaraba yarambawe. Mu bafashaga umwami w'inkozi y'ibibi bikomeye havuyemo abahindutse abayoboke ba Kristo. Aba ngaba ntabwo bari abakristo mu ibanga, ahubwo baranabigaragazaga. Ntabwo bakorwaga n'isoni kubwo kwizera kwabo. Nubuhe buryo bwakoreshejwe kugira ngo ubukristo bwinjire kandi bushike amahano? Hagaragaraga ko kubwemera bitashoboka. Mu rwandiko rwandikiye Abanyafilipi, Pawulo avuga ko gufunga kwe i Roma ariko kwamushoboje kubona abihana bakizera bo mu rugo rwa Nero. Igihe Pawulo yari imbohe niho yaciye inyuru yari iboheye imitima y'abantu benshi mu bubata bw'icyaha. Kwihangana no kwikomeza kwa Pawulo mu gihe kirekire yamaze afunzwe kandi arengana, ubutumwa bwe no kwizera byari ikibwiriza gihoraho. Umwuka we wari utandukanye n'uw'ab'isi, wari igihamya cy'uko imbaraga yari muri we yasumbaga cyane yari mu b'isi. Kubera urugero yatanze, abakristo bandi nabo barahagurutse bafatanya na we bamamaza inkuru nziza ya Yezu. Ntabwo mu rugo rwa Kayizari bahindutse bemeye ukuri gusa, ahubwo nyuma yo guhinduka kwabo bagumye muri urwo rugo. Ntabwo bumvise babonye umudendezo wo kureka inshingano z'imirimo yabo kubera ko abari babazengurutse batari kubirebana umutima mwiza. Ukuri kwari kwarabasanze aho maze bagumaho nabo. Bahamyaga imbaraga ihindura iri mu kwizera gushya hakoreshejwe imibereho yabo yahindutse n'imico yabo. Nero yari yarangiritse cyane mu mico mbonera, ntacyo yahaga agaciro mu mico ye, kandi yari afite ubugome bukomeye kurusha abayobozi bamubanjirije. Umwaka wa mbere w'ingoma ye waranzwe no kuroga murumuna we muto wo ku mugore wa se, kuko ari we wagombaga kuzamusimbura ku ngoma. Nero yari yaragiye ava ku rugero rumwe rw'ingeso n'ubugome akajya ku rundi kugeza igihe yishe nyina wamubyaye, nyuma akurikizaho n'umugore we. Nta kibi na kimwe cyangwa igikorwa kibi bikabije atakoraga. Umuntu wese ushyira mu gaciro yaramwishishaga kandi akamuzinukwa. Ibyaha byakorerwaga iwe byari bikojeje isoni cyane kandi biteye ubwoba ku buryo ntawashoboraga kubisobanura. Ubugome bwe bukabije bwateye na benshi mu bari barahatiwe gufatanya nawe kumuzinukwa no kumwanga urunuka. Bahoraga batewe ubwoba n'ibibi bikomeye yashoboraga kubabwira gukora. Nyamara ubwo bugome bwa Nero ntibwigeze buhungabanya ubudahemuka bwabo yayoboraga bahindutse abakristo. Gerazi nk'umwami w'ikirenga mu isi yose yari yarateye imbere y'icyo gihe, ikirenze ibyo yari yarahawe icyubahiro cy'ijuru kandi bakamuramya nk'ikigirwamana. Kubera ishyari ry'uko ibyegera bye byayobotse ubukristo, Nero yabwanze urunuka maze mu gushaka kumarira abakristo ku icumu ubwe mu ibanga rikomeye atwika umujyi wa Roma, maze icyo kirego akigereka ku bakristo ndetse no kuri Pawulo intumwa, maze barahigwa baricwa. Pawulo yatumijwe i Roma kuza kwiregura kuri icyo kirego, nyamara ubwo umujyi washyaga Pawulo siho yari ari, ariko barabimushinjije. Pawulo ubwo yari ari imbere ya Nero, mbega abantu batandukanye, umwami w'umunyagasuzuguro, umuntu w'Imana yagombaga gusubiza ibyo kwizera kwe, amuhagaze imbere. Yari akomeye cyane ku isi, afite ubushobozi, ubukungu, utibagiwe no gusayisha mu bugome bukabije n'ibyaha. Nta muntu n'umwe wanganyaga nawe imbaraga no gukomera. Nta n'umwe ashoboraga kuvuguruza ubushobozi bwe, kandi nta n'umwe ashoboraga kwanga gukora ibyo ashaka. Abami barambikaga amakamba yabo ku birenge bakamuramya. Abasirikare bakomeye bakoraga imyiyereko
bagenda kuri gahunda ku bw'itegeko rye, kandi ibimenyetso byarangaga ingabo ze byerekanaga ko nta n'umwe wazihangara. Ishusho ye yari iteretswe mu nzu zicirwamo imanza, kandi amateka yacibwaga n'abasenateri n'imyanzuro yafatwaga n'abacamanza byabaga ari ugusubiramo ubushake bwe gusa. Miliyoni nyinshi z'abantu zumviraga amategeko ye. Izina rya Nero ryahindishaga isi umushyitsi. Kumutera kubabara byatumaga umuntu anyaga umutungo we, akamburwa umudendezo ndetse n'ubuzima bwe, kandi igitsure cye cyateraga ubwoba kurusha mu gigirimbura. Pawulo wari imfungwa kandi ashaje, yahagaze imbere ya Nero nta mafaranga afite, nta nshuti, nta n'umugira inama. Mu maso ha Nero hagaragaraga umunya utewe n'umujinya wamugurumanagamo, ariko mu maso ha Pawulo hagaragazaga umutima ufite amahoro ukomoka ku Mana. Imibereho ya Pawulo yari iy'ubukene, kwitanga no kubabara. Nubwo abanzi be bageragezaga kumutera ubwoba bakoresheje kumuvuga nabi, kumutesha agaciro no kumuharabika, ntiyigeze atinya kwerereza ukuri. Kuri iyi nshuro Abayuda nanone bari bafatanyije n'Abaroma kurega Abakristo. Abagiriki n'Abaromani bari bafite umuco wo gutega amatwi uregwa mbere yo kumucira urubanza. Icyumba kinini Pawulo yari ahagazemo cyari cyuzuyemo abantu benshi cyane, bari bafite amatsiko kandi batari bahagaze hamwe. Babyiganiraga kujya imbere kugira ngo barebe kandi bumve ibyari kubaho byose. Abakomeye n'aboroheje bari aho, abakire n'abakene, abize n'abatarize, abirasi n'abiyoroheje, bose kimwe ntibari bafite ubumenyi nyakuri bw'inzira y'ubugingo n'agakiza. Abayahudi bashinje Pawulo ibirego bya kera byo guteza ubwigomeke no kuyobya abantu, kandi Abayahudi n'Abanyaroma bose hamwe bamureze ko ari we watumye umujyi wa Roma ushya. Ubwo ibirego byose byamugerekwagaho, Pawulo yari yiturije. Abantu bari aho n'abacamanza bamwitegerezaga batangaye. Bari barakurikiranye imanza nyinshi, kandi bari barabonye abagome benshi, nyamara ntibari barigeze kubona umuntu ufite mu maso hatuje ubutungane hatyo nk'aho imbohe yari imbere yabo. Amaso y'abacamanza yari amenyereye gusoma indoro z'imbohe. Yagerageje kureba mu maso ha Pawulo kugira ngo bamuboneho icyaha, nyamara ntacyo babonye. Igihe yemererwaga kwiregura, abantu bose bamuteze amatwi bafite amatsiko. Ntiyitaye ku gihe yari arimo n'ingorane zari zimwugarije, ndetse n'iherezo riteye ubwoba ryasaga n'irimwegereye. Yabonaga Yesu gusa, umurengezi uvuganira abanyabyaha imbere y'Imana. Akoresheje imvugo nziza n'imbaraga birenze iya kimuntu, Pawulo yavuze ukuri k'ubutumwa bwiza. Yerekeje abamwumvaga ku gitambo cyatambuye inyoko muntu yacumuye. Yavuze ko igiciro kitagereranywa cyishyuwe kugira ngo umuntu acungurwe, kandi ko ibyangombwa byari byaratanzwe kugira ngo ashobore kwicarana n'Imana ku ntebe ya cyami. Hakoreshejwe intumwa z'abamarayika, isihuzwa n'ijuru, kandi ibikorwa byose by'abantu, byaba byiza cyangwa bibi, bigaragarira nyir'ubutabera butagerwa. Pawulo yari akomeye, afite umutima utagira icyo umushinja. Amagambo ye yari ameze nk'urusaku rw'intsinzi mu nduru yo ku rugamba. Yavuze ko umurimo yari yarirunduriyemo ubuzima bwe ari wo murimo wonyine utazigera utsindwa. Abantu benshi bamurebaga uwo munsi babonye mu maso he hasa naho umumarayika. Mbere y'icyo gihe nta na rimwe iyo mbaga yari yarumvise amagambo nk'ayo. Aya magambo yakabakabye no ku mitima y'abari binangiye kurusha abandi. Ukuri kumvikanaga kandi kukemeza abantu kwirukanye ikinyoma. Umucyo wamuritse mu ntekerezo z'abantu benshi baje gukurikira imirasire yawo banezerewe. Nta na rimwe mbere yaho Nero yari yarigeze yumva ukuri nk'uko yumvise iki gihe. Nta na rimwe yari yarigeze ahishurirwa ibyaha bikomeye byo mu mibereho bene ako kageni. Umucyo w'ijuru wahuranyije ibyumba by'ubugingo bwe byahindanijwe n'icyaha, maze ahindishwa umushyitsi no gutekereza urukiko we nk'umutegetsi w'isi amaherezo azahagarara imbere, kandi ibikorwa bye bigahabwa igihembo bikwiriye. Yatinye Imana y'intumwa, maze ntiyatinyuka gucira Pawulo urubanza utarabashije guhamywa ibyo yaregwaga. Ubwoba bwamaze umwanya bwahagaritse umutima wa Nero wagiraga inyota yo kumena amaraso. Yatinye kugira icyo akora kuri Pawulo, kandi agira n'ipfunwe ryo kwihana, bityo ategeka ko Pawulo asubizwa mu nzu y'imbohe. Nyuma yo gushira ubwoba, ategeka ko bica Pawulo bamukase igihanga. Nyuma yaho gato yagiye mu bwatagana mu Bugiriki, aho yatesheje agaciro ubwami bwe bitewe n'imyitwarire ye. Agarutse i Roma asingizwa, yashagawe n'abambari be maze biroha mu birori byo kuvuyarara. Bakiri hagati muri ibyo birori, mu mihanda yose humvikanye urusaku rw'umuvurungano. Intumwa yoherejwe kujya kumenya impamvu maze igarukana inkuru y'incamugongo ko Garuba yoboye igitero, kandi ko yihutiraga cyane gutera i Roma, ko kwigomeka kwari kwamaze kuboneka mu mujyi, kandi ko imihanda yose yari yuzuye ibitero bikaze byihutiraga kugera ku ngoro y'umwami bigamije kwica umwami n'abambari be bose. Muri iki gihe cy'akaga,
Nero ntiyari afite Imana ikomeye kandi y'inyambabazi yari kwisunga nka Pawulo w'indahemuka. Atinye kubabazwa no kwicurwa agashinyaguro byashoboraga kumubaho ari mu maboko y'izo ngabo zimuteye. Iyo ntagondwa yari yugarijwe n'ibyago yatekereje kwica, ariko muri icyo gihe gikomeye cyane acika intege. Yataye umutwe maze mu buryo bukojeje isoni ahunga mu mujyi ajya kwihisha mu cyaro hirya y'umujyi, ariko ntacyo byamumariye. Ahantu yari yihishe haje kuvumburwa bidatinze, maze abonye ingabo zagenderaga ku mafarasi zimusatiriye, yahamagaye umugaragu kumufasha maze arisogota arapfa. Uko niko intagondwa Nero yapfuye akiri muto afite imyaka 32 yonyine. Nubwo abakristo bakomeje kwanga bakanicwa, havukaga abandi bihanishijwe n'urupfu rwabo maze umubare wabo urushaho kugwira. I Roma ubukristo bwari buhanganye n'imihango ikomeye ya gipagani. Gusenga izuba ku munsi w'izuba ryari idini rikomeye kandi ryubahwa n'abami n'ibikomangoma byose. Ku mpamvu za politiki no ku mpamvu zo gutinya kubera ko abami bamubanjirije bose barenganyaga abakristo bagiye bapfa urupfu rubi kandi bakenyutse, mu kinyejana cya kane umwami w'abami Constantine Augusto, wahundi wavugaga ko yahabwaga amayerekwa n'Imana yitwa Apollo, yatangaje ko abaye umukristo maze yihana bya nyirarubeshwa, bityo binezeza abantu by'umwihariko abakristo. Yategetse ibikomangoma byose kuba abakristo maze ingeso mbi z'isi zihera ko zinjira mu bukristo zisa n'ubutungane. Iki gihe nubwo itoro rya Kristo ryasaga n'iri gutsinda kubera abakomeye baryinjiragamo, ariko ryarimo riratsindwa ku rwego rwo hejuru kandi ritakaza ubutungane bwaryo. Abahanga muri politiki ndetse no gusenya amatsinda batavuga rumwe, batangaje ko uburyo bwiza bwo gutsinda umwanzi wawe ari ukwihuza n'intego z'ubyitondeye cyane, ibingibi ngo bikazana gushoboza no kwica umuyobozi w'abanzi bawe. Ibi ni nabyo Constantino yakoze, asenya ubukristo kandi yitwa umukristo, kandi abamukoreye mu ngata kuri iyi ntego baracyariho na magingo ya kandi nibo bafite imbaga nyamwinshi y'abakristo mu biganza byabo. Ikimenyetso cyerekanaga ko Constantine atakundaga ubukristo ndetse atanahindutse ni uko yanze kubatizwa nk'inzira yonyine yerekana ko yihannye. Ubwo yari agiye gupfa, nibwo umukuru w'idini rivanga ubupagani n'ubukristo yazanye utuza mu minjagira ku gahanga, maze amubwira ko amubatije, maze uwo mubatizo uhera ubwo ubihame muri kiliziya. Muri icyo gihe umuntu wese uko ameze kose yategetswe kuba umukristo ku ngufu, maze itoro rihita ryitwa Kiliziya Gatulika cyangwa Eglise Universelle, bivuze ko ari idini ridaheza icyo ari cyo cyose. Catholic cyangwa Gatulika, iryo jambo ubwaryo rikaba risobanura kudaheza icyo ari cyo cyose. Icyakozwe iki gihe ni uko abaromani bafashe za mana zabo Jupiter, Juno, Diane n'izindi bazita amazina ya Gikristo. Diane yabaye Bikira Mariya, Jupiter akomeza kuba Nyagasani, na Apollo aba Yezu, bagenda banazungikanya gutyo gutyo, maze bakomeza inzira bambaye umwambaro w'ubukristo, ariko imbere ari ugusenga Imana zuba, kwezi, nyenyeri n'izindi nk'uko zasengwaga i Roma. Kuko imisengere ari ihabanye n'iri muri Bibiliya n'inyandiko z'intumwa, umukuru w'iryo dini rishyashya ryitiriraga ubukristo nyamara rikomeza imihango ya kera yo gusenga ibigirwamana ariwe Papa, yahise akomeza n'inshingano z'umwami w'abami wa Roma, maze ahita afata na titire ya Pontifex Maximus. Iri zina kandi aracyaryitwa uyu munsi wa none. We n'ibyegera bye bahise bategeka ko nta muntu uzongera gusoma Bibiliya. Nujya ku rukuta rwa Twitter cyangwa ahandi urasanga uyu mukuru w'itoro ry'i Roma yitwa iri zina koko Pontifex, kandi aho ryaturutse murahibuka. Abantu babujijwe gusoma Bibiliya cyangwa kuyitunga mu ngo zabo, maze abapadiri n'abatambyi ba za mana za mbere hamwe n'abepiskopi bakajya basobanura inyigisho zayo bagambire gushyigikira uruhande rwabo. Nguko uko abatuye isi hafi ya bose bageze aho bemera ko Papa ari umusimbura w'Imana ku isi. Vicarius Filii Dei n'ufite ububasha bwo gutegeka itorero na leta. Alberto Rivera wabaye musenyeri muri Kiliziya Gatulika yavuze ko Kiliziya ifite ibice bibiri. Igice cya mbere ni icya rubanda rusanzwe rutazi iyo bijya n'iyo biva, rubwirwa ko ruri gusenga Yezu uhoraho ndetse rukaniyambaza Bikira Mariya. Igitangaje kandi ni uko nubwo kwiyambaza Bikira Mariya bitemewe na Bibiliya, Mariya uvugwa aha ngaha ntago ari Mariya wa wundi nyina wa Yezu, ahubwo ni Ashera, Isis cyangwa Diana. Ikindi gice ni icy'abasobanukiwe bazi neza ukuri kw'ibikorerwa muri iri dini bari mu byiciro bitandukanye uko bagenda barutana. Kuri paji ya 10 y'igice cya mbere cy'igitabo uyu musenyeri yanditse cyitwa Double Cross, yavuze ko Kiliziya Gatulika nta kintu na kimwe kimeze nk'uko tukibona, ahubwo ko buri kintu cyose kiba gifite ikindi gisobanuye. Nothing is as it appears,
everything is imitation. Yavuze ko uko yagendaga azamuka mu ntera ariko yagendaga arushaho kubona ibintu ari amayobera kandi bimucanga muri Kiliziya ya Gatolika, aho gusobanukirwa n'inzira y'ubusabaniramana nk'uko byari biri mu mugambi we ajya kuba padiri. Yavuze ko kandi bitewe n'ibi bintu biremerera intekerezo z'ababibamo, bituma 86% by'abapadiri bose biganjemo abakuru muri bo bahabwa imiti n'ubuvuzi bw'imitekerereze buri gihe kugira ngo badasara. Kubera iyi mihango yinjijwe mu itorero ry'i Roma, harimo kuramya amashusho byatumye itegeko rya kabiri mu mategeko y'Imana barikuraho, maze bafata irya cumi barigabanyamo kabiri kugira ngo umubare wayo ukomeze kuba icumi. Ibi wabireba ugereranyije amategeko yanditswe muri Gatigisumu ya Kiliziya Gatolika paji 56 n'ayanditswe muri Bibiliya mu gitabo cy'Imuka Misiri cyangwa Kuva umutwe wa 20, ndetse ukanagereranya n'ayo ubwawe wigishijwe wigira Ukarisitiya, ugukomezwa ndetse n'ahandi. Hakurikiyeho kandi kuvanaho umunsi abakristo bubahirizaga ariwo sabato, maze usimbuzwa umunsi w'izuba ariwo Sunday. Itorero ry'i Roma ryahise ritandukana cyane n'amatorero ya gikristo y'ahandi, maze kugira ngo ibyarwo bishyigikirwe kandi abe ari byo byemerwa, abakristo bandi bategetswe gukora nk'iby'i Roma maze bitaba ibyo bakicwa. Ku ikubitiro uwo munsi ni wahise uhindurwa mu buryo bugaragara. Mu myaka 1900 nyuma ya Yezu, abakristo bose bakomezaga isabato nyakuri, bitaga cyane kukubaha Imana uko bikwiriye kandi kuko bizeraga ko amategeko yayo adahinduka, bagiraga umwete wo kwitondera ibyo yategetse. Kugira ngo abantu barangamire umunsi wo ku cyumweru, uwo munsi wagizwe umunsi mukuru wo kwizihiza kuzuka kwa Kristo, bawugiraho gahunda z'amateraniro, nyamara bawufataga nk'umunsi w'ikiruhuko n'imyidagaduro, ariko isabato nayo bagakomeza kuyubahiriza nk'umunsi wera. Igihe Satani yiteguraga gusohoza umugambi we yashakaga kugeraho, yari yarakoresheje Abayuda mbere yo kuza kwa Kristo, maze baremereza isabato bakoresheje amabwiriza akarishye cyane, bituma kuyubahiriza bihindukira abantu umutwaro. Muri icyo gihe rero, nyuma ya Kristo, ashingiye ku kuntu yari yaratumye uwo munsi ufatwa nabi, yatumye abantu bawusuzugura bakawufata nk'umunsi wishyiriweho n'Abayuda. Mu gihe muri rusange Abakristo bari bakomeje kubahiriza umunsi wo ku cyumweru nk'umunsi mukuru, yabateye gufata isabato bayigira umunsi wo kwiyiriza ubusa, uw'umubabaro ndetse n'agahinda, babikoreye kwerekana urwango bangaga idini y'Abayahudi. Iki gihe hashyizweho itegeko ry'uko ku isabato ariwo samudi abantu bose bategetswe kwiyiriza ubusa, ariko ku cyumweru ho haba umunsi w'ibirori. Ibi byatumaga isabato iza ari umunsi udakenewe ubangamiye abantu, maze babona urangiye bakiruhutsa, bityo barushaho kuyanga ari nako bakunda icyumweru. Mu ntangiriro z'ikinyejana cya kane mu mwaka wa 1921, nyuma ya Kristo, umwami w'abami Constantine Augusto yashyizeho itegeko rivuga ko umunsi w'izuba ubaye umunsi mukuru ku bantu bose batuye aho ingoma y'Abanyaroma yategekaga. Ryasabaga ko abantu mu midugudu bose baruhuka ku munsi wahariwe gusenga izuba, rikemerera abaturage bo mu byaro gukomeza imirimo yabo y'ubuhinzi. Nubwo ryari itegeko rya gipagani, ryashyizweho umukono kandi ritangazwa n'umwami w'abami Constantine amaze kwitirirwa ubukristo. Ngeyo Constantine Augusto, umwami w'abami i Helpidus, ku munsi mukuru w'izuba ntegetse abatware bose n'abantu bose batuye mu gihugu ngo bajye baruhuka, kandi ingando zose n'amazu yose agira icyo akorerwamo bifungwa. Ariko mu birorero abantu bakora imirimo y'ubuhinzi, itegeko ribahaye uburenganzira bwo kwikorera imirimo yabo, kuko bisa naho uwo munsi ari wo kwiriye guterwamo imbuto z'imizabibu kuruta undi munsi, kuko baramutse batabikoze wenda igihe cyabahitaho kandi aricyo gihe gikwiriye kuruta ibindi, kandi baretse kuzitera baba bivukije imigisha yo mu ijuru. Ibi wabisanga mu gitabo cyitwa Shaft's History of a Christian Church, volume yacyo ya mbere, page 111. Uwo munsi w'izuba wubahirizwaga n'abayoboke b'idini y'abapagani kandi ukanubahwa n'abakristo. Bityo rero uwo mwami w'abami yari afite ingamba zo guhuriza hamwe izo mpande zari zihabanye z'ubupagani n'ubukristo, zanatumaga mu bwami bwe habaho amacakubiri. Nyamara nubwo abakristo benshi bubahaga Imana, bagendaga buhoro buhoro bafata umunsi wo ku cyumweru nk'ufite urugero runaka rw'ubuziranenge, bari bacyubahiriza isabato nyakuri bayifata nk'umunsi wera, bakawizihiza bumvira itegeko rya kane. Icyakora uwo mushukanyi ukomeye yari atarasohoza umurimo we yiyemeje. Yiyemeje gukorakoranya abakristo ngo abiyoborere, akorere mu cyegera cye ari we mwepiskopi y'ukuzaga yiyita uhagarariye Kristo. Satani abinyujije mu bapagani bahindutse abakristo b'igice, abepiskopi bishakiraga ikuzo ndetse n'abizera bo mu itorero bikundiraga ingeso z'isi, yabashije gusohoza umugambi we. Uko ibihe byashyiraga ibindi,
hagiye habaho inama z'itorero zikomeye zabaga ziteraniyemo abayobozi bakuru b'itorero baturutse mu mpande zose z'isi. Muri izo nama hafi ya zose, bateshaga agaciro isabato yashyizweho n'Imana maze bakarushaho kohereza umunsi w'izuba. Nguko uko abantu bageze aho bubaha umunsi mukuru w'abapagani nk'aho ari umunsi washyizweho n'Imana mu gihe isabato ivuga muri Bibiliya yo bayitaga igisigisigi cy'idini y'Abayahudi ndetse n'abayubahirizaga bakitwa ibivume. Niba umusomyi yifuza gusobanukirwa n'uburyo buzakoreshwa mu minsi ya vuba, akwiriye gusoma amateka y'ibyakozwe na Roma mu binyejana byashize. Amateka yaciwe n'abami, imyanzuro y'inama z'abayobozi bakuru b'itorero, n'amabwiriza yatanzwe n'itorero bishyigikiwe n'ubutegetsi bw'isi, nibwo bwari uburyo umunsi w'ibirori by'abapagani wahagagamo umwanya w'icyubahiro mu itorero rya Gikristo. Amaze kubona ko itegeko ry'umwami ridahagije kuba ryasimbura ububasha bw'Imana, Eusebius, umwepiskopi mukuru w'itorero gaturika ryari rimaze kuba irya bose, Inclusive Church, ariryo kiliziya gaturika i Kayizariya, washakaga kwemerwa n'ibikomangoma kandi akaba inshuti idasanzwe n'umujyanama wa Constantine, yatanze igitekerezo cy'uko isabato ari wo munsi wa karindwi, Kristo yayihinduyemo icyumweru cyangwa umunsi w'izuba. Nyamara ariko nta buhamya na bumwe yashoboye kubona mu byanditswe byera bwemeza izo nyigisho nshya. Eusebius ubwe nubwo atabibashaga yemeye ko atari ukuri, aravuga ati: ibintu byose byagombaga gukorwa ku munsi w'isabato twabyemuriye ku munsi w'umwami. Ibi wabisoma mu gitabo Sabbath Law and Sabbath Duties cyanditswe na Robert Cox kuri paji ya 538. Nubwo igitekerezo cy'umunsi wa mbere w'icyumweru nta shingiro cyari gifite, cyakoreshejwe mu gutinyura abantu kuri bata isabato y'Uwiteka Nyiringabo. Abifuje bose icyubahiro cyo mu isi bahisemo iminsi mikuru ya gipagani. Uko ubupapa bwakomeje gushinga imizi, niko n'umunsi w'icyumweru wakomeje guhabwa ikuzo. Nyuma y'igihe gito abaturage bakomeje imirimo yabo y'ubuhinzi igihe babaga batagiye mu rusengero, maze umunsi wa karindwi ukomeza gufatwa nk'isabato, ariko ihinduka rigakorwa buhoro buhoro. Abakozi bo mu nkiko babujijwe guca imanza z'abaturage ku munsi wa mbere w'icyumweru, nyuma ho gato abantu bose mu nzego izo arizo zose bategekwa kureka imirimo yose, maze abakoze ku cyumweru abatari inkorera gahato bagacibwa ibihano, naho abagaragu bagahanishwa gukubitwa ibiboko. Nyuma yaho haje gutangwa itegeko ko abakire bazagira umurimo wose bakora ku munsi w'izuba bazahanishwa igihano cyo kunyagwa kimwe cya kabiri cy'umugabane w'ubutunzi bwabo, maze batava ku izima bagahindurwa inkorera gahato. Abakene bo hasi bagombaga gucibwa mu gihugu buheriheri kubwo gukora ku munsi w'izuba. Hakurikiyeho kwitabaza ibitangaza by'ibihimbano. Muri ibyo bitangaza havuzwemo icy'umugabo umwe wagiye mu murima guhinga ku cyumweru, afata icyuma cyo guhanagura igitaka ku isuka ye, cya cyuma ngo kimushinga mu kiganza, akimarana imyaka ibiri akigendana aribwa cyane kandi afite isoni nyinshi kuko yakoze ku munsi w'icyumweru cyangwa ku munsi w'izuba. Aba bagendaga bivugaho ibi bitangaza barahemwaga ku rwego rukomeye. Ibi wabisanga mu gitabo Historical and Practical Discourse on the Lord's Day cyanditswe na Francis West kuri paji yacyo 174. Nyuma yaho papa yategetse abapadiri bayobora paruwasi ko bagomba guhana bihanukiriye abazazirura icyumweru cyangwa Sunday, bakabatumira kujya kuvuga amasengesho muri kiliziya kugira ngo batihamagare imivi mu bwabo hamwe n'abaturanyi babo. Inama nkuru y'amatora yashyigikiye icyo gitekerezo. Abatambyi, abapastoro, abami, ibikomangoma n'abizera bose bongeye kurarikirwa gukora uko bashoboye kose kugira ngo uwo munsi uziririzwe nk'uko biwukwiriye kandi nk'uko binakwiranye n'ubukristo, maze mu idini uwo munsi ukaziririzwa no mu bihe bizaza. Ibi wabisanga mu gitabo cyitwa Discourse in Six Dialogue on the Name, Notion and Observation of the Lord's Day cyanditswe na Thomas Moller, paji ya 271. Kuko amategeko teka y'inama nkuru z'idini atarahagije, ubutegetsi bwa leta bwasabwe gushyiraho itegeko teka ry'iterabwoba rizakura abantu imitima, rikabahatira guhagarika imirimo ku cyumweru. Mu nama nkuru yabereye i Roma, imyanzuro yose yari yashyizweho mbere yongeye kwemezwa kandi barushaho kuyishyiramo umurego, maze iyo myanzuro bayongera mu mubare w'amategeko ya kiliziya n'aya leta asanzwe mu bihugu byose bya Gikristo. Kugeza na n'ubu, kubura kw'ibihamya byo mu byanditswe byera bishyigikira umunsi w'icyumweru bikomeje gutera ingorane zikomeye. Abantu bakomeje kwibaza aho abigisha abo bakuye ububasha bwo gukoraho itegeko nyakuri rya Yehova wavuze ati: umunsi wa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Mu rwego rwo gusimbuza ubuhamya bwo mu byanditswe byera badashobora kubona, byabaye ngombwa kwiyambaza amagambo y'abantu.
Nko mu iherezo ry'ikinyejana cya 12, umuvugizi w'umunyamwete w'ibyo kuruka ku cyumweru yasuye amatora yo mu Bwongereza, ahureyo n'abahamya b'ukuri bahangana nawe. Maze umuhati w'umubera impfabusa ava muri icyo gihugu asubira iwabo yirukananywe inyigisho ze. Ubwo yagarukagayo yaje afite ibyo yishingikirizaho, maze nyuma y'umurimo we abona umusaruro wamushimishije cyane. Yari agarukanye umuzingo w'igitabo avuga ko amanutse mu ijuru ku Mana ubwayo. Iki gitabo cyari cyanditswemo amabwiriza yikuruka ku munsi w'icyumweru kandi atera ubwoba ataremeraga kuyubahiriza. Icyo gitabo cy'ishingiro ry'ibinyoma gusa, bakwije inkuru ko cyamanutse mu ijuru kikagwa mu rusengero rw'i Yerusalemu rwa Mutagatifu Simiyoni igorogota kuri alitari yarwo. Ariko mu by'ukuri iki gitabo inkomoko yacyo ari i Roma kwa Papa, nk'uko n'uyu munsi handi ku nyandiko zikwitirirwa ko zavumbuye mu matongo ya kera cyangwa ahandi hantu nyamara bitabayeho. Uwo muzingo wari wanditswemo itegeko ribuzanya gukora imirimo guhera ku isaha ya 9 y'umugoroba ku isabato cyangwa samedi kugeza ku wa kabiri w'icyumweru lendi izuba rirashe, kandi ububasha bwawo bwahamijwe n'ibitangaza byinshi. Ngo umugabo wagerageje gusingano mu cyimbo cyo kubona ifu yabonye mu mashini hasohokamo umuvu w'amaraso, maze uruziga rw'imashini ruhagarara n'ubwo hari harimo amazi menshi yayikoreshaga. Umugore yatetse umugati mu masaha y'umunsi w'izuba ariwo ku cyumweru agiye kuwarura asanga utahiye kandi ziko rishyushye cyane. Undi wari wateguye guteka umugati ku isaha ya 9 hanyuma kiyemeza kuzawuteka ku wa kabiri ari wo rendi, ngo ku munsi wakurikiyeho yasanze umugati uhiye kandi wahishijwe n'imbaraga yo mu ijuru kuko yubashye umunsi w'izuba. Nubwo mwumva kutu ari udukuru mpimbano twanagora umwana kutwemera, icyo gihe izi nkuru zafatwaga nk'impamo n'abaturage batagiraga ibyanditswe bitagatifu, banafataga Kiliziya Gatolika nk'idashobora kuyoba cyangwa kubayobya. Abavugizi b'icyumweru dimanche bahirimbaniraga kugira umunsi umuziranenge usimbuye isabato, kandi babigezeho mu bitekerezo by'abantu hafi isi yose. Ibi wabisanga mu gitabo cyitwa Annas cyanditswe na Roger de Hoveden, volume yacyo ya 2 page 528 kugeza kuri page 530. Nyamara nubwo bakoresheje imbaraga kugira ngo icyumweru kibe umunsi muziranenge, abapapa ubwabo bemeraga ku mugaragaro ko isabato yashyizweho n'Imana kandi bakemera ko yakuweho n'umuntu. Mu kinyejana cya 16, inama nkuru y'ubupapa yashyize ku mugaragaro itegeko rivuga ngo abakristo bose bibuke ko umunsi wa 7 wejejwe n'Imana kandi wakiriwe uranakomezwa, bitari ku bayuda gusa ahubwo wanakomejwe n'abantu bose baramya Imana. Nubwo twebwe abakristo twahinduye isabato yabo tukayishyira ku munsi w'umwami wacu. Abakinisha kugomera itegeko ry'Imana ntabwo bari bayobowe icyo bakora icyo ari cyo. Ubwabo bishyize hejuru y'Imana ku bushake. Amategeko ya Roma ajyanye n'uko bagenzagabo batavugaga rumwe yashyizwe mu bikorwa mu cyitegerezo gikomeye batanze cyo gukomeza kuvusha amaraso bamwe mu bawaridensi bakomezaga isabato. Barenganywaga mu buryo buteye ubwoba, abandi nabo babajwe mu buryo nk'ubwo bazira kuba indahemuka ku itegeko rya 4 ry'Imana. Amateka y'itoro mu gihugu cya Ethiopia na Abyssinia abisobanura neza. Hagati mu myaka y'umwijima, abakristo bo muri Afurika yo hagati babaye nk'abibagiranye ku isi, maze hashira ibinyejana byinshi banejejwe n'umudendezo bafite wo guhamya kwizera kwabo. Ariko ku iherezo Roma yaje kwibuka ko nabo babaho, kandi umwami w'abami wa Abyssinia ahera ko yemera ububasha bwa papa ko ari umusimbura wa Kristo ku isi. Hashyizweho itegeko ribuzanya kuruka ku isabato kandi ritegeka ibihano bikomeye ku batazarikurikiza. Ibi wabisanga mu gitabo cyitwa Church History of Ethiopia cyanditswe na Michael Jedes, page yacyo 311 kugeza kuri page 312. Ducumbikiye aha. Yehova umuremyi n'aba kidutije ubuzima, tuzakomeza tureba uko isabato yongeye kubahirizwa ndetse n'uko izongera gukurwaho hamwe n'abayikomeza bose. Ariko se wowe wubahiriza icyumweru, wabikuyehe mu byanditswe wizera? Uwo muhango wawe uburana wawutsindira? Ndakwifuriza kumvira Imana kuruta byose.